Muri politiki y'uburengerazuba bwa Afurika, amazina amwe asigaye avugwa kenshi. Ntibishingiye gusa ku buhanga mu kuyobora, ahubwo kubera uburyo hari abafatwa nk'icyizere cy'ubwigenge bw'ukuri. Muri ayo mazina harimo Kapiteni Ibrahima Traoré, perezida w'inzibacyuho wa Burkina Faso. Uyu amaze kumvikana mu matwi y'Abanyafurika benshi nk'umusore w'igitangaza utanga icyizere gishya mu gihugu cyaciye mu mateka akomeye y'ubukoloni, imvururu za politike n'iterabwoba. Ku munsi w'ejo, amashusho y'abarenga ibihumbi yakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'uko bari mu gikorwa cyo kwamagana igihugu cy'Ubufaransa mu bihugu bya Afurika. Gusa ntago bamaganaga Ubufaransa gusa, ahubwo bagaragazaga ko bashyigikiye uyu muyobozi wa Burkina Faso, Kapiteni Ibrahima Traoré. Nawe yahise akoresha urukuta rwe rwa X yandika agira ati: "Ndashimira byimazeyo abapatriyote n'abaharanira Afurika imwe n'ubwisanzure bakunda amahoro n'ubwigenge bitabiriye ku bwinshi kuri uyu wa gatatu, tariki ya 30 Mata 2025. Imyigaragambyo yabereye ku isi hose mu rwego rwo gushyigikira umuhate n'icyerekezo cyacu cyo kubaka Burkina Faso nshya na Afurika nshya idafite imperialisme cyangwa ubukoloni bushya. Ubuvandimwe mwagaragaje n'inkunga yanyu bifatika ni urufatiro rukomeye rutwemeza ko inzira turimo yo kurwanira isi itabogama kandi yubahiriza uburenganzira bwa buri wese ari ikwiye. Nta na rimwe tuzongera gukoma imbere cyangwa kunamira ibigeragezo. Tuzakomeza guhagarara dushyize hamwe kugeza igihe abaturage bacu bazagerera ku bwigenge nyakuri. Hamwe namwe dufite icyizere cyuzuye ko intsinzi ku mbaraga z'umwijima iri hafi. Dushyize hamwe, twunze ubumwe, tuzatsinda imperialisme n'ubukoloni bushya kugira ngo Afurika ibe yigenga, yubahwa kandi yisanzuye." Ubu si bwari ubwa mbere umubare munini uhaguruka ukuzura imihanda mu rwego rwo gushyigikira Kapiteni Traoré. Ubundi uyu musore ukiri muto ariko ukomeje kubica bigacika ni muntu ki? Ibrahima Traoré yavutse mu cya 1948 mu gace kitwa Bondoukoui mu ntara ya Mahonu. Yabaye umwana w'umuco ukunda igihugu n'amasomo. Mu mikurire ye ntabwo yigeze abona ubuzima buhendutse cyangwa se bumworoheye. Yize amashuri yisumbuye i Bobo Dioulasso, nyuma yinjira muri kaminuza ya Ouagadougou aho yize ubumenyi bw'isi n'ubugenge. Nubwo atari umuhanga cyane mu ishuri, yari umusore w'umuhamya w'imyemerere ye, akaba yaragaragaje ubushake bwo kuyobora no guhagararira bagenzi be binyuze mu mashyirahamwe y'abanyeshuri, cyane cyane ay'abayisilamu. Traoré yinjiye mu gisirikare mu mwaka w'ibihumbi 2010, yiga mu ishuri rikuru ry'igisirikare rya Po. Icyakurikiyeho ni imyaka yo kurwanira igihugu, cyane mu turere twugarijwe n'iterabwoba. Yitabiriye ibikorwa byo kugarura amahoro muri Mali mu butumwa bwa MINUSMA, ndetse muri 2020 aza kugirwa kapiteni. Icyo gihe yari amaze kubaka izina nk'umusirikare w'inyangamugayo ufite intego kandi utaryarya. Ni muri uwo mujyo yatangiye kunengwa no kunenga abayobozi bakuru mu gisirikare no mu nzego z'igihugu. Bamunengaga kuvuga ukuri kwambaye ubusa kwari kubabaje abaturage. Mu kwezi kwa Nzeri 2022, Traoré yafashe icyemezo gikomeye: guhirika ubutegetsi bwari buriho buyobowe na Paul Henri Damiba, nawe wari waje ku butegetsi mu buryo bw'igisirikare. Ni iyihe mpamvu Ibrahima Traoré n'abandi basirikare bafashe umwanzuro wo guhirika Paul Henri Damiba? Damiba yari yarananiwe guhangana n'ibibazo by'umutekano muke mu gihugu. Abaturage baricwaga, bagakurwa mu byabo, ndetse ibice bimwe by'igihugu ntibyari bigikorerwamo na leta. Traoré yahagurutse nk'igisubizo
kandi ibyo yakoze byakiriwe n'abantu benshi nk'impinduka zashoboraga guhindura amateka ya Burkina Faso. Kapiteni Traoré ntabwo yicaye ngo arebe uko ibihugu bikomeye byamwigarurira. Yahise atangira gushaka ubufatanye bushya cyane cyane n'Uburusiya n'ibindi bihugu bya Sahel, maze ashinga umutwe wa IAC cyangwa se Alliance d'État du Sahel hamwe na Mali ndetse na Niger. Batangazaga ko barwanira ubwigenge, ko batazongera gukorera inyungu z'abakoloni, ko abakoloni bacyuye igihe badakwiye gutambamira ubwigenge bwa Afurika. Kapiteni Ibrahima Traoré amaze kugeragezwa inshuro nyinshi kwicwa, no mu minsi ishize yongeye kugeragezwa kwicwa. Amakuru aturuka ku bayobozi b'igisirikare cya Burkina Faso avuga ko kuva Traoré yafata ubutegetsi yageragejwe kwicwa inshuro 19, harimo n'igeragezwa ryo kumuhirika ku butegetsi. Urugero, mu Kuboza mu 2022 habaye igeragezwa ryo kumuhirika ku butegetsi ryayobowe na Lieutenant Colonel Emmanuel Zongrana, ariko iri geragezwa ryaburijwemo n'inzego z'umutekano. Kuwa 26 Nzeri 2023 inzego z'iperereza n'umutekano zaburijemo irindi geragezwa ryo kumuhirika ku butegetsi. Nanone kuwa 14 Mutarama 2024 habaye igeragezwa rishya ryo kumuhirika ku butegetsi ryateguwe n'itsinda ry'abasirikare bakiri mu kazi, abavuye mu gisirikare ndetse n'abasivile. Ariko nanone inzego z'umutekano zaburijemo iri geragezwa. Kubera iyo mpamvu hari inkuru zivuga ko Ibrahima Traoré atajya arya ibyo atazi aho byaturutse, ko atajya asinzira mu nzu imwe kabiri, kandi ko akoresha telefone ebyiri zitandukanye ku munsi byibuze. Hari n'abavuga ko nubwo akiri muto akoresha amayeri ya gisirikare yo ku rwego rwo hejuru, ndetse rimwe na rimwe ngo yambara nk'umusirikare usanzwe agasura abasirikare be mu birindiro. Bivuga ko hari n'igihe yashatse kwitabira urugamba ku giti cye, ariko abajenerali be bakamubuza. Ku rundi ruhande, mu gihugu cya Burkina Faso habaye imyigaragambyo ikomeye ishyigikira ubutegetsi bwa Kapiteni Ibrahima Traoré. Urugero, kuwa 11 Gicurasi 2024 abantu bihumbi bateraniye mu murwa mukuru wa Gadugu bashyigikira ubuyobozi bwe, banamagana ibihugu by'amahanga bashinja kugerageza guhungabanya ubusugire bw'igihugu. Iyi myigaragambyo yateguwe n'umuryango witwa Black African Defense League, ishami rya Burkina Faso, ndetse yitabiriwe n'abantu benshi bafite ibyapa byamagana Ubufaransa, banatwika amabendera y'Ubufaransa n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi. Iyi myigaragambyo yagaragaje ko hari ubufatanye bukomeye hagati ya Burkina Faso n'Uburusiya, aho abaturage bagaragaje ko bashyigikiye ubuyobozi bwa Traoré ndetse n'ubufatanye n'Uburusiya mu kurwanya iterabwoba no kongera kwigenga kwa Burkina Faso. Kuwa 26 Nzeri 2023 abantu bihumbi bateraniye mu murwa mukuru wa Gadugu bashyigikira perezida w'inzibacyuho Kapiteni Ibrahima Traoré. Abigaragambyaga bateraniye hafi ya rompo y'umuryango w'abibumbye hafi y'aho Traoré atuye, batunga amabendera ya Burkina Faso n'ay'Uburusiya kuri ibyo birindiro, banaririmba izina rye. Iyi myigaragambyo yateguwe n'abakoresha imbuga nkoranyambaga kandi yageze no mu yindi mijyi nka Bobo Dioulasso, Yako na Kaya. Iyi myigaragambyo yagaragaje ko abaturage benshi nanone bashyigikiye ubuyobozi bwa Traoré. Igitangaza abantu cyane ni uburyo Ibrahima Traoré abayeho mu ibanga, cyane cyane ku byerekeye umuryango we. Kuri ubu ni amakuru ahari yizewe 100% ku mugore we n'abana be, ababyeyi be, abari bo, ndetse niba agira abavandimwe cyangwa ari wenyine. Hari abavuga ko avuka muri Hohol na Mantuba Matekane, ariko n'ubundi biba ari ugukeka ariko bitizewe. Hari abavuga ko avuka kuri Hohol na Mantuba Matekane, ariko n'ubundi
biba ari ugukeka ariko bitizewe. Abamuzi cyane bemeza ko afite umugore n'abana babiri ariko amazina yabo nta na hamwe azwi. Hari abagerageza kuvuga ko umugore we yitwa Aminata, bigaciraho ntibagire icyo bongeraho. Bitewe rero n'umutekano muke uba muri Burkina Faso, benshi bemeza ko guhisha amakuru y'umuryango we ari ikintu cyiza cyane kuri Ibrahima Traoré. Kapiteni Traoré benshi bavuga ko yagiye yerekana gushingira cyane ku byo President Paul Kagame yagiye akora, nawe akabifatamo urugero rwiza. Urugero, mu nama zitandukanye nka Dakar International Forum on Peace and Security in Africa yabaye kwa 13 Ugushyingo 2017, Perezida Kagame yagaragaje ko Afurika ikwiye kwiyubakira ubushobozi bwayo bw'umutekano aho kwishingikiriza ku mahanga. Yavuze ko ubufatanye hagati y'ibihugu bya Afurika ari ingenzi mu kurwanya umutekano muke. Ibi bitekerezo bishobora kuba byarahaye ishusho abayobozi bashya nka Kapiteni Traoré bashishikajwe no kwigira no kwihesha agaciro nk'ibihugu byigenga. Nubwo nta bimenyetso bifatika by'ibiganiro hagati ya Kagame na Traoré, hari amahirwe ko Traoré yagiye akurikira inama n'ibitekerezo bya Kagame mu rwego rwo gushaka icyerekezo cyiza ku gihugu cye. Reka dusoreze aha. Tubashimiye ko mukomeza kubana natwe. Njye nitwa Regis, ndabashimiye cyane.